Utabireba. Munyashwa. Nabirose. Abaterankunga bazaza babajyane, ariko njye nzaba nibereye ku ishuri yo kurwana n'ikayi, amatesi ameze nabi. Aha nta byarodingaga da, ni fail. None se ntabonye diporome itanga akazi? Tuvuge ibintu dusubire ibindi. Tugire wishyura icyo buri kumva, nta kibazo ufite. Cyagute sha? Urumva ibyo bintu aribyo nagirira ikibazo? Gute wambwira ngo maze imyaka 20 niyo 2 ureshya utyo, umwana imyaka 5 waragusumba? Asumba nde wa mbwa we? Usibye ko ngiye mba nihinnye, ubundi yansumba anansumbye se amafaranga mfite yari yageza? Urimo satani. Amafaranga se atungwa n'ibikuri? Ahubwo va muri ayo, wamenye ko amanota yasohotse kandi Rwaga yarakoze. Ndabizi ko yakoze mu mifuka y'abantu. Ahubwo dushaka uburyo tubona amanota ye, kuko urabizi neza ko yakoze kandi n'umwe mu nshuti zacu. Ndakubwiza ukuri ko nyuma yo kumara guhamagarwa n'umuterankunga, biriya bintu bizaba birenze. Kurengaho bizaba birenze. Ahubwo se azakunda ako gatuza kawe kameze nk'ak'inuma? Azaba akunze impano dufite se? Azaba akunze aka gatuza? Impano yo hora nayifite, ahubwo ngewe ngomba kwigira ku ishuri, nkabanza kujya kurangiza ariya mashuri, singomba kubishinga ngewe. Ahubwo uvuze ibyo ngibyo nibuka ko n'amanota yasohotse. Uzi ko Rwaga nawe yakoze? Ariko Rwaga niwe naniwe role model wanjye. Nabikora neza nanjye nzabitsinda, ariko n'ubundi yarabitsinze, ndamuzi uriya da. Inshuti yawe nande? Urabona umuhamba agiye kumbonana akazi. Akahe kazi se kandi? None se ntabonye diporome itanga akazi? Mama yangu, game over. Diporome itanga akazi? Ninde wakubeshye ko diporome itanga akazi sha? Ibaye itagatanga se? Reba ukuntu akaguru kanjye kabaye nk'ikijumba giteye mu mabuye, ndi kwirukanka muri kariyeri nshaka akazi, ngo diporome itanga iki? Noneho diporome ntabwo iri gutanga akazi. Okay, noneho nizere ko atakinkiranye. Ikibazo cyawe uri guseka ubusa uko hireshya, burya uramugira n'ishyari, imbesire mbwa zote. Imyaka yanjye 22 mfite, urumva iriya mbese yamburana akazi nkishima? Urayiruta ariko iragusumba. Ese man, turi gupfa iki? Ni ibi duhoramo. Ahubwo ari akantu kaje ko kurebera amanota kuri telefone bita tekinologiya. Ngo tekino wate? Nase urumva ko twagakoresha sha? Nibagiwe ko mufitiye ijinyore, ariko reka tumurebere, nta kundi. Aho bera ikigoryi se kucomoye imbwa zote igira Google Chrome? Oya, yagira Google gikuri. Bahe turebere undi mwana sha. Nani? Ahubwo nari nibagiwe ko bisaba irangamuntu. Ahubwo tugenda. Abize bize kera diporome ikiri ku 10, noneho mwebwe muri gukorera kuri 50, ayo uzayabona wowe? Ahubwo ko tumuhamagare tumubaze amanota yabonye. Aha Rwaga yasize na scholarship imujyana mu Bushinwa. Tuzagira umunwa kugeza ryari? Dusange kwambare kabiri turebe amanota yabonye. Ahubwo nyine nubwo ntihagazeho, ndetse ubundi azaba ari ngewe. Ahubwo ngewe nimba bizaba bihagaze ute, mana yanjye? Bavuze ko ibyazi nawe ubizi. Agashaho amakanga aricecekeye. Ibintu byarakomeye. Ibaze ko amanota yabaye 50, ubu ni ukuyabura imyaka 12 yose wize ikaba imfabusa ako kanya. Erega ibyo byihorere, mwe baranabyoroheje. Wa mbwa we. Usigaye ari uguhitamo gusa. Guhitamo, ariko uzi ko iyo uhisemo nawe bahita kumena nzoka. Zule mple lamu. Cecekere. Tu jentlene pe. Ufasha akayange wagakuyemo. Tu vele prene café tour levo. What type of plane is yashyira this? kuri 50 nawe uri guseba. Sule viker. Ahinduye kiri ku 10. Jenuya. Ejo nanjye nkabikwibutsa. Tulafu. Nyine mwebwe abaterankunga bazaza babajyane, ariko njye nzaba nibereye ku ishuri yo kurwana n'ikayi, amatesite ameze nabi. Dore Rwaga, dore Rwagasana amekuja kandi yanatsinze. Njye nabikubwiye, Rwagasana bafatiye kuri 50, ariko we ubu ngubu afite 95. Urumva ngewe watsindiye kuri 12, we wazanye 50, bagiye gutanga akazi ari nde bagaha? Bazagaha ufite iyo 50 nyine, njye ntako nzaba nkibonye. Niyo mpamvu se warakaye? Wagiye gukora nk'udatekereza, wabona 12. Iyo ukora neza wari kuba warujuje nawe. Tekereza ko ari se wateguye ibizami. Ntabwo ari se, ari kuriya yarize, kandi icuzi umuntu ubetinga aba Wa mbwa we. agomba kuyitsinda, kuko aba afite amahirwe buriya. Tuzagira umunwa kugeza ryari? Atarwaga, ngwino utubwiye amanota wiboneye, mwana wacu. You don't know. You don't know why it's going on. Uriya ni mukuru wanjye nizeye. Wizeye? Eh. Ibizamini siko wabiteguye? Ceceka aho ngaho wowe, wenda 12 umuntu muzima. Namba nanjye narayabonye, mbona iyo diporome, turareba we. Ariko wacecetse, Rwaga ko agiye Ariko ibyo wabyihoreye akaza tukareba. Ata nyaruka nyaruka. Wowe wihangane, nta kintu mfite. Njye se ndakigusabye? Ndaguha da, uzi ubona narumara. Gahereza umuturu wari ukishe nyine. Rwagarika kudutinza, ahubwo tubwira wabonye angahe. Aha turashize none. Tubwire man. Iby'amanota se sha, wamenya ibyo ari byo? Byari byo gute? Cyangwa nturayareba? Reka da, sinize nyareba. Ibibazo uko bayareba ya, kuko yarebye ayiwe, nakurebere nawe. Yesu, uyu kiwufata, fata urebe. Nta bwoba ufite. Ahubwo se wagenda nyirangamuntu turebe? Nawe ndayifite, ariko Yizane man hano. byanze bantu. Yizane. Nageze igihe ntarareba. Yohereza kurebere. Jesus. Washatse isura yizi. Yinkuriremo. Karoroshye, ni kana. Zana iyo rangamuntu nyine turebe. Yohereza kurebere. Jesus. Nawe arasojwe aya mashuri. Irangamuntu. Umuhereza indangamuntu urebe. Gusa niyo bayikenera. Kandi ndabyibutse, natwe twarayitanze. Gususha. Yose yahise icika. Nta gicitse, ibyo bakeneye se si imibare? Rwaga biri kurodinga, ntibize, reka nshaka amarezo. Aha turashize noneho. Rwagahora yarangije. Yarangije, hari akantu bita repeat. Iki se kuri we yaba? Ariko ntabwo nanone, ntabwo yabaho, nasoje bane, natsinze. Ndakwizeye. Natsinze, mfite 70. Akagatwe kawe kuzuyemo ubwenge rero. Eh bana. Nakurebaga nkabibona. Gutsinda. Kuri kubisubiramo cyane. Natsinze, sinakubwiye ko naziye 70? 70 yose, kandi uravuze ko utabirebye. Jesus. Onya. Nabirose. Nabirose. Kandi inzozi zanjye zijya ziba impamo. Narose ufite 95. Wa mbwa, mfite 70. 70 yose. Eh, 70. Ariko banza ngo hari n'amasomo batankosoye. Cya leta se biza bibaho? Hari isomo bita economic activity batankosoye. Ubwo niyo iryo somo yagukosora guhita ugira mu 100. Iyi n'ikinyarwanda nacyo ntibagikosoye. Ahubwo bari kurenza n'100 ahubwo. Yewe, ndakubwiza ukuri ko urumva usibye ko ntigeze nyabona nyine, ariko ayo narose 71, rimwe rishobora kuba naryo ririho. Urakubiye. Ahubwo se wowe uri gushaka amarezo, bite byawe? Biri kurodinga. Aha nta byarodingaga da, ni fail. Ngo byanze? Yanze nyine. Nari nakubwiye ko byanze. Connexion byagenze utera. Impamvu kuzanye ku ruhande urayizi. Reka da, ni iyihe? Ndabizi wayibonye ko natsinzwe, ariko mpishira akabanga abantu. Ufite F. Kariya kafa gahagarariye fail. Umva bro, birandenze nkurikije ukuntu umuzungu yabimbwiraga ngo urazana 99, ndamuha nyina. Uramuha nyina se n'ibyo binwa? Wowe wazanye angahe? 12? Ndagira ngo ndayobewe. Hanyemo njye nazanye 12 yanjye baduha diplôme. Wowe none wabonye angahe? Imbwa gusa, reka njye kumurabura ahubwo. Aha turashize noneho. Mwabonye? Oya. Nizere Twayabonye. ko wabonye ko Rwaga yatsinze. F niyo afite. Ubu se ko Rwaga nawe nizeye ngo ni worora umudo wanjye, ko byanze? Urimo satani. Yewe, bizagenda ute? Ngewe Doroteya noneho, mana yanjye. Wa mbwa we. Mana yanjye, Rwaga urantengushye ko kireba. Atagutenguha uburyo wamutakaga. Ubu se ninde uzansobanurira? Nta bwoba ufite. Ibaze waho ubwo bizagenda ute? Makanga arabonye 12, icyo namubaza nawe. Namba na Rwagazanye F, wowe uzazana iki? Jesus. Yewe, ahubwo Rwaga uri umugabo. Iki ni cyo gihe abantu bose bari kwiga bagatangira kwiga bashyizeho umwete, kuko inesi iri hano, ntuza n'imikino nayo izaguha nyoko. Ndakubwiza ukuri, ushobora kuba utazi icyo nesi isobanura mu magambo arambuye. Uzobabwire nesi ari iki? Nesi, ntugakine na examen iso atateguye. Game over.